ntabwo ndurimo gusa ntuzamunigana ijambo uzareke akubwire icyo yateguye n'ikiri ku mutima we umutega amatwi ubwo tuzamusubiza bitewe n'icyo atubwiye njye sijye wamusubiza reka mbese njye ubwo namusubiza gutya nanabimbwira nkumva ari byo mbwiye koko njyewe namuhakanira se yego ahubwo wowe ni wowe uzamuhakanira wenda ngo ubure gutekereza noneho nk'abantu umuntu aba atekereza ko twaguhemukiye sibyo hari n'akajambo rega buri umuntu yavugaga akaguhungabanya none ugomba wenda nta kibazo uba wumva wenda ushaka kwigira kwibera kwa Araki nabwo pe ni umuvandimwe wanjye sibyo kandi na hariya kwa Araki nibwo waba uhari natwe tuzajya tubasura sibyo hari ibintu mupanga sibyo kuriya mwana nawe avuga amagambo menshi utamenye ikimugenza n'ikitamugenza ubwo wanje kunyaka ngo utuntu utu tubiri yasize ambwiye yasize akubwiye ibyo tunabyihorere nyine yambwira ngo mubikire inzoga ebyiri ba porofesa nibaza cyagiye kwirebe ubwo rero abivamo ati rero mukecuru ugomba kumuha umwanya kugira uteze kandi ntabwo mbizi gusa yambwiye naba se bibaye umwanya usaba n'ubuye urande ukabona ntakuze ariko byacanze ariko mama nawe niwaye ngiye murasetsa none se nimba akuze aragira ngo bigende nanjye namubajije arambwira ngo rigango ndabona bikubwiye utabyakira neza ngo ndabona ngo si wowe ngo gusa ngo ngiye kwicaraho ngo mbitekerezeho neza ngo bishyire ku murongo ngo nanake bose uruhushya rega ngo mbanje ntorotse akazi rega buriya mama rero nyine sinabikubwiye ariko nanjye ntabwo ari igihe ntabwo twize tuganira mbese muri makeya mu gihe ntabaga ahangaha urabona gahere yarantwaye ntarapfa se ariko urumva nanjye nasize mu bintu ko njye gusigura ndabizi ubwo rero mu kugaruka kwa porofesa yaradusohoye adusohoye aragenda gahere nanjye kubera ko uriya uwo bibaye wawe nyine yari umuzamu urabizi nkajya muri ibi byo nkamufasha bisanzwe ubwo nabonye basohoye rero ntaho kwerekera mfite n'ibimwaro n'isoni zo kugaruka aha ngaho ndamusaba akajya acumbikira ku gisa nyine atabizi urumva ubwo nyine haje kuzamo wenda akantu ko gukundana ariko ambwira nyine ngo ampunye birumvikana washakaga nishakira nyine aho nirari ubwo rero niwaye ushobora kuba azi ko turi mu rukundo nge nawe aba yenda akaba ari bwo by'abakubwira ngo arakuze cyangwa simbizi ibindi aba ashaka kuvuga ariko nge nuko byagendekeye uko nabibonye rero rwose ntabwo biri gusa nubwo wenda mwabikoze ariko ntibiri gusa uko nabibonye kuko ariko afite ipfunwe arashaka kuvuga ariko yabuze aho ahera mbese arareba aho ahera arareba agasanga ko ibibaye rwose mama nshaka kwiyubaka nkatera imbere ntabwo rwose njye ntabwo ndi mu rukundo ntabwo ndurimo gusa ntuzamunigana ijambo uzareke akubwire icyo yateguye n'ikiri ku mutima we umutega amatwi tuzamusubiza bitewe n'icyo atubwiye njye sijye wamusubiza reka mbese njye ubwo namusubiza gutya nanabimbwira nkumva ari byo mbwiye koko njyewe namuhakanira se yego ahubwo wowe ni wowe uzamuhakanira oya nta kibazo nyine nanjye nzamuganiriza wenda nibiba bishoboka mubwire ni gutya na gutya niba bidashoboka mubwire imbogamizi n'ikibazo mfite kandi azabyumva oya azabyumva none se ariko nanjye nabigiyemo kugira ngo nirengere biga ntaho nari mfite ndetse nari kugaruka ariko niyo ugaruka ntacyo byari kuba bitwaye muto mama ntacyo byari bitwaye ariko nari mfite isoni n'ikimwaro cyo kugaruka mu maso yawe igihe nari maze ntabahangaha cyari kinini urumva kandi ubwo nari maze igihe ntabahangaha ndabaga ndi gutesha umutwe abandi kwa porogeresi ndi mu mabi ndi mu bintu byinshi urumva ubwo nta kuntu igihe cyo nshimira imana ni ukugarusa niba warabaye umuntu waravuye ubuzima waragiye ubuntu nta kindi kuko iyo usa kugaruka umeze nk'uko wagiye mana yanjye nari bujye muri nyabarongo nyabarongo si ugira ngo yicuyizaniye nyine buyishyire ntabwo wapfa umunsi utageze
atari byo imana yakwandikiye se wa ubundi imana iguha ikigeragezo ubashije kuri iyi mpamvu imana yakuduhaye nuko yabonaga uzabishobora kandi izi neza ko hari igihe kizajya kabigeraho nyine ikakuruhura nuko nyine imana inkoni ihera igihe cyo kora muto ubonye ibyishimo ufite ntiwabimwe ntiwanabitekereza ntabwo wabura kwishima reka kandi ni nabyo mama nibyo kwishima burya umubyeyi ufite abana bangana natwe bakamunanira Oya n'abahungu birababaza umwana wese ni umwana n'umwana ariko burya uko umukobwa umuhungu baba afite n'urubugekera ariko umukobwa uvuga ati isani isazanganira nina wapi none bimaze kugira ngo umwana w'umukobwa bari guteze botiyaje mu rugo nyine nibyo mvuga urumva asuzugure nyine nyine nta kundi buriya reka tuzatega amatwi nyine n'umubiri ubaye wawe iki mugenzi akundi akundi ubwo ni bwe nagira ngo kubaze ese sete we mutoni kamaze kumbwira ko maze kumbwira ko ushaka kwigendera ushaka kuba mu rugo ndikeneye kujya kuba kwa Araki hari ikibazo nawe mfitanye nawe akaba ari cyo gituma ugiye kwigendera mbazi koko ba nava muri gereza ntari akubwira nabi kandi nagusa imbazi nje kwa kumutima nta kintu kindani mbazi so ngiye nta kibazo mfitanye n'ahantu w'umuntu urugo umva ntacyo mbashinja ni ukuri ariko njye nashaka gukorana na Raka kuko naje ari Raka ibanzaniye ubwo Raka aragenda arahansiga ubwo muri make ni nk'aho nayo ndiye akazi kandi profesa nabyaze bari ibyo ngibyo gera mutoni yabimbwiye numva ntangiye kwishinja ibyaha nigeze nanakora yavuga ati se ni iki naba naragukoreye basi kiba cyaba cyakubangamiye ku buryo waba uhisemo kujya kwigira se turakubangamira ese hari ikintu sinzi igihe gusa byari byancanze umukuru wumva bibaye byiza basi twaganira ukambwira wenda nk'ikintu naba naragukoreye ndabaza kandi se wumva waje uje gukora Araki nyine profesa akaba abona se umuprofesa nuko atazi kuri aha ngaha simbizi niba abizi ariko njye urabizi icyangombwa njye nicyo nshaka ni ukubana na Araki urumva mwebwe nta kibazo mfitanye namwe ikibazo nari mfitanye namwe cyarakemutse nta nzika ntibafitiye ubu ndi siriyasi nta kibazo mfitanye n'umuntu witwa Zoe cyangwa Mutoni icya mbere cyo reka mubwire sosiyo narababariye mbikwiye ku mutima ntabwo ngeze ngiye mvuga ngo ndababariye ikintu bikiho ya narababariye mbikwiye ku mutima wanjye ariko n'ubundi ntabwo wakagombye kubaza ibibazo byinshi yewe ese wowe uko ubizi nyuma yo kubaha imbabazi hari ibyo waba uzi mwankoreye oya wenda dushobora kuba twaranaganiriye wenda nkaba hari n'ijambo wenda naba naravuze rigukomeretsa si byo kubera ko nta kuntu waba wumva ko waba ubana n'umuntu si byo ibintu byose murafatanya kuko nta kintu na kimwe mukora nurangiza mvuga agiye kugenda si byo wenda ngo ubure gutekereza noneho nk'abantu umuntu aba atekereza ko twaguhemukiye si byo hari n'akajambo rega buri umuntu yakuvuga akaguhungabanya none ubwo wumva wenda nta kibazo uba wumva wenda ushaka kwigira kwibera kwa Araki nabwo pe ni umuvandimwe wanjye si byo kandi naho ari akwa Araki nubwo waba uhari natwe tujye tubasura si byo nanjye nazajya ngaruka nkanabasura pe nimba wumva ari uko bimeze basi none se Araki warabizi nese navuze ko ngiye kugira cyangwa navuze ngo bibaye byiza nuko nagenda nk'abana na Raki ese ntabwo ntabwo ari yansobanuye gereye ntabwo nta gahunda mfite ngo sayizi nagenda nyine isa n'isa nshoboye kubivuga abana baje barantuye cyangwa nkaguma hano ariko nta munsi runaka mfite wo kuvuga ngo nagenda nkagenda kwa Raki uko mba ntuza ahubwo se soso uko mba ntufite ikibazo hari ikintu waba wishinja nta kibazo mfite nyine nanjye Mutoni yabimbwiye gutyo ndavuga ngo reka nkuganirize kukubaza gusa njye nta kibazo mfite hano mu rugo tumeze neza nta kibazo cyo hari icyo utabona hano mu rugo nta kibazo gihari pe nta kibazo rwose n'ikibazo kandi nifite gusa njye ikibazo nari nifite n'icyo ngicyo ariko ubwo wumva wenda ari ukubera nk'akazi kari kakuzanye wenda ukaba ubona imirimo ugomba kuyikomereza hari akwarake ntabwo nta kibazo pe nta kibazo pe nta mutima mubi muvandi kuko ibintu by'inzika ahubwo seti umva warakoze cyane pe si byo gusa nubwo wajya hari akwa Araki
nabwo ntago nahagusanga nabwo nzakomeza umva nzakomeza mu rugo ahisebye nta kibazo kandi oya sha icyubahiro ni icy'imana gusa ariko nyine nakunda gusa ntago nubwo ari icy'imana ariko nawe ntago wakubakirwa ariko umuntu wakugiriye neza igihe cyose umuntu yari akugiriye neza ineza umuntu uyizirika noneho yari neza bimeze kuriya bikora bacye abo bayifuza cyangwa bari banagumyeho bagoye ariko nyine ntabwo abantu bose ariko bapfa kubitekereza noneho kuba waratera intambwe nyine ugakora ibintu nka biriya ushyize mu niyo mpamvu wumva ko n'ahantu hose waba uri ntabwo nagusuzuka kabone nubwo mba ndakubita pe si byo ariko ntabwo nagusuzuka ndabizi ko ukunduta ariko pe umuntu yagize neza biramufasha wowe utateje ubugome mwahuriye ari nkawe buriya wari kugenda ukabwira umuntu ngo mubabariye nyine narabohotse kandi nawe ndakeka warabohotse kubera ko utaza kumbabarira ntabwo ubu ngubu mbamagaranya nawe wenda turimo turavugana kuri ibi ngibi si byo ubu ntambona ukamurunga kandi nanjye utaza kumura hari ahantu hari kumurunga ari kuzongera gukora na ryari ubwo nari kugenda nkagusemengerera ukagumayo wamperezayo ariko shana duhe mu byugo mara byiza sete ntabwo ari byiza ubwo nyine uzagora ko iramara kugenda ntabwo nyine nafata umwanzuro ngo mvuga ko ugomba kugira uko umeze mbasha gumye ubarye